Meze gute bantu banje turacyari kuri Kabera series. So none umusuye n'umuntu amwita Riderman rusake azanye indirimbo nziza cyane bita Impamvu iri kuri platform ziwe ni Riderman ufashe kuri YouTube mugende mu muremere indirimbo nziza wala ifite amashusho meza ifite audio nziza nanjye nayikunze byatsa Riderman Riderman rusake Riderman wayzs mugihe yaratangiye gufata Afurika akamumanaginga ariko nawe ateretse indirimbo nziza hanze rwose bita Impamvu. So guys rero musuye kuri platform ziwe Riderman yamara twika byatsa ari Impamvu he dafite inama ntabwo akitwumushumba. Guys Riderman afite indirimbo nziza kandi ifite amashusho meza na audio nziza mugende mu musure muyirebe nanjye nayikunze byatsa mureke tubireke gake kayo gato y'ukuri ino ndirimbo imeze. Kamba kuruhanga ntabwo ndi kugira umwami mu gihe udafite intama ntabwo wakwitwa umushumba. Guys nakindi narenza abaraperi bari mu kazi wa ubwo bavuye muri rap city none baragarutse Riderman Riderman rusake legend. Harakora byatari rero nakoze kuri no video ni kuri Kabera series ikintu cyambere kiri trend mu Rwanda amakuru yose agezeho lyrics zose challenge za mbere zinyura kuri Kabera series kandi nkuko kana subscribe turi kumwe ciao.